Hamaze guteguzwa rero igitaramo, iserukiramuco bise Twaje Fest, rikaba ryarashibutse rero ku gitekerezo cya nyakwigendera Yvan Buravan. Ni igitaramo rero, ni iserukiramuco, bizaba biri kubera muri BK Arena, bizaba ari ibicika rero. Hazaba harimo haragenda hatambuka abana bazi gukora icyo bita imyiyereko, ariko igendanye n'umuco muri rusange. Yes, Twaje Festival, Ukwakira itariki 26, YB Foundation bakubwira ngo turi gutegura igitaramo Twaje Festival. Ni igitaramo kizaba gikomeye cyane muri rusange. Yes, reka nongere nkwereze ikaze rero kuri YouTube channel yacu ya Hozaho TV. Niba utarakana subscribe, ukana subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi kundi mu biganiro byacu bya buri munsi tunyuza kuri iyi YouTube channel. Niba ari ubwa mbere, kanda subscribe tugendane ibintu byose biri ku murongo. The Brave, Twaje Fest mu nzira zo kubavanga. Ya Twaje Festival ni mu gihe inshuti n'abakunzi ba Ivan Buravan bazirikana imyaka 2 ishize yitabye Imana. Abarebera hafi ibikorwa bye yasize cyangwa se YB Foundation bateguje iserukiramuco Twaje Festival, aho bazagenda bagaragaza cyangwa se bongera kwibutsa za ndirimbo za Ivan Buravan, bongera kuziririmba ndetse no kumuha icyubahiro muri rusange. Yes, ni igitaramo rero bateguje yuko kizabera muri BK Arena ku itariki 26 z'uku kwezi kwa 10. Urumva yuko rero iminsi isigaye ni mike cyane, turimo turagenda tuyibarira mu ntoki. Ni igitaramo rero by'umwihariko kizaba kigenda kigaruka ku muco, ariko nanone hateganwa kuba bakingira abantu indwara ya kanseri, cyane yuko ariyo bavuga yuko yahitanye nyakwigendera Yvan Buravan. Yes, ni Ivan Buravan wagiye umenyekana mu ndirimbo zigiye zitandukanye, nka indirimbo yise Twaje, indirimbo nziza ihanganye ubuhanga, indirimbo igenda igaragaza umuco nyarwanda, dore ko yagiye akoreshamo imbyino gakondo uyu muvandimwe akiri ku isi. Yes, twavuga nk'indirimbo yindi yaje kubica bigacika, nk'indirimbo yiswe Sibere. Ni indirimbo nayo yaje gukundwa cyane cyane yuko ari ijambo yari yarakoreshejemo, ariko nanone ry'Igifaransa, bigatuma rero iyo ndirimbo yambukiranya imipaka, Abafaransa bakayikunda. Yewe yaje no kuba hakorera ibitaramo nyakwigendera Yvan Buravan, n'izindi ndirimbo nyinshi yagiye akora, nk'indirimbo yitwa Malaika n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye murazizi mwagiye mukunda. Iki gitaramo rero nakubwira ngo ni igitaramo kiziye igihe. Ya, tugarutse mu mateka, Ivan Buravan yaje kuba yitaba Imana ku itariki 17 Kanama 2022. Yari amaze iminsi ashyize hanze alubumu ye yise Twaje, ari nayo yashingiyeho byinshi mu bikorwa bye n'igikorwa cya nyuma yari aherutse gukora mu muziki nyarwanda hozaho. Yes, tugarutse wenda ku buryo yafatwaga mu muziki nyarwanda, ku buryo abantu bamukundaga, uburyo yashyiraga itafari rye mu muziki nyarwanda, wavuga yuko rero ari umusore, cyane ko yatabarutse nta mugore afite. Wavuga yuko rero itafari rye ku muziki nyarwanda, ewana, ryari rikomeye cyane, ukurikije indirimbo yasohoraga, ukurikije amagambo yabaga arimo, cyane cyane yuko yaririmbaga asa nkaho agaruka ku muco nyarwanda, ibiranga u Rwanda muri rusange. Ariyo mpamvu bavuze ngo iki gitaramo kizibandwa cyane cyane ku iserukiramuco, kugaragaza umuco nyarwanda uburyo umezemo muri rusange. Yes, bamwe mu bareberera ibikorwa yasize bahise batangaza iri serukiramuco rigiye kuba ku nshuro ya mbere. Benshi mu bahanzi n'abandi babanye na Ivan Buravan kuri uyu munsi bibuka imyaka 2 ishize yitabye Imana, bagiye batambutsa ubutumwa bugaragaza ko atazigera yibagirana mu mitima. y'abahanzi ndetse n'inshuti n'abakunzi be muri rusange. Reka mubwire ngo rero bizaba biryoshye cyane, abantu benshi bazitabira, yaba abahanzi muri rusange bazaza kwifatanya na YB Foundation muri rusange, yaba abayobozi muri rusange, ndetse yaba n'abaturage bazaturuka impande n'impande muri rusange bazaba bari muri kino gitaramo. Nakubwira ngo rero muzaze twihere ijisho umuco, iserukiramuco muri rusange. Yatwaje Festival. Ese wowe uri hehe? Natwe twaje. Reka kuri uwo munsi twese tuzabe twabukereye. Yes, by'umwihariko Hozaho TV and Radio tuzaba tuhabaye 5 kuri 5. Yes, reka mubwire ngo rero twari turimo turagenda tugaruka kuri Twaje Festival, urimo rero urumva Hozaho. Yeah, ndetse na The Brave. Ibiganiro byacu, reka nkubwire ngo nakagaruka kandi turabakunda cyane. Hasta la vista.